Rubanza nubundi ku rukiko mwahageze ku isaha ya saa mbiri. Yego ko saa mbiri ngiye saa moya nari mpageze. Nibaza none ubwo hagurutse ryari Rwamagana ujya mu rukiko ku rukiko. Ngiye nahagurutse n'imodoka ya saa 11. Ariko shasa urukundo uri gukunda Prince Kid koko. Ndatuza nk'umuntu ugiye mu materaniro. Reka hazashira akanya rero tubona haje umuntu w'umukobwa. Niba ari umukobwa niba ari umudamu sinzi. Aratubwira ati ntago urubanza rukibaye barusubitse. Ariko ntitwari bwemere nk'abantu bari bahari nk'abafana be cyangwa abakunzi be cyangwa abavandimwe be. Yego. Tujya ku rutonde rwabigenewe ruba ruriho abantu bari buburane, abari busomerwe. Tujyaho tugiye nto ntitwamubona aho dusoma abandi we ntitwamubona. Baratubwira ngo we ngo barusubitse. Ngari n'iki kiri kuri uyu munsi. Nge numvaga ko kubera ko byanga bikunze bavuze ko hari abatanga buhamya bashya. Yego. Icyo kintu numvaga gishobora guca gutuma ngira icyizere. Sivye ko rero arubanza mbona ari n'urucabana. Uyu munsi none urumva hari abatanga buhamya bashyashya ndetse aribo umucamanza. Yego. Yasabye ko bazaza noneho bakatanga ubuhamya bwabo nawe akumva noneho ibyo babana bakobwa bari kuvuga cyangwa se bari gushinja uriya musore Prince Kid. Yego. Kubera icyo arufite icyizere se niwe navugaga ati bashobora no kuza koko bakabimushinja ugasanga biragoranye kuba yabyikura. Uvuga yuko nubundi uyu munsi Prince Kid nibwo bwa mbere cyose n'inshuro ye ya mbere nubundi yaragiye kuba yahurira nabo batanga buhamya. Noneho mu rukiko kira kintu gisobanuye iki kuri wowe aho iyo havuze umutwe urangya n'isereri uriya muhungu we ntaga n'umwana w'umunyarwanda yego none se we ntaga azashaka wese ntabana bazamukomokaho bazamubaza ngo papa ibi ni ibiki wakoraga kubera iki se ese bundi si twumvishe ko hariho uburinganire niba ari uburinganire nawe rero nibazumve icyifuzo cye ndetse natwe abanyarwanda uko tubyifuza Icyo kigezeho rwose untera umutwe nawe n'umwana w'umunyarwanda mana yanjye ntabwo nzongera kunywa inzoga ukundi n'umudamu yari yarabimbwiye birananira ariko nyuma y'ibyo Perezida Kagame yavuze ndaretse mu myaka yose nsigaje yanditse ngo ndaretse ndaziretse mu myaka yose nsigaje ndaziretse nabandi bose nzajya mbashishikariza kuzireka kuko nta cyiza cyazo aha ariko uyu muntu nawe ni mubi azisige ngo icyamamare nuko kibikemuse ubwo urumva nta cuma teye umuryango ariko ibaza aka kanya uricaye nge Chantal ndicaye ndi madamu depute umugabo wanjye yegujwe n'icupa ariko mujye mureka tunasaba Imana iduhe ubwenge bwo kwikontorora si ya mu gahinda kenshi cyane ababaye cyane aho hari inkuru yamuvuzweho ko yamaze gutandukana n'umugabo w'inyuma y'ukwezi ari USA ariko wumva si ya arahuze ati ndababaye pe ndababaye aho twakoranaga ubona ko amarira mu maso agenzi ngo yakababaye ariko nawe ubona yuko nyine asi ntukababarehoshe mese yagiye amenya ko ari umustari Hako kucyatagira iyerekwa niba ari umusilamu nta yerekwa agira nta natekereza tugomba kumugirira ishari yagiye muri Amerika dusigaye kuri iyi mihanda yo mu Rwanda icyo ni kimwe ndetse abonye umugabo hari abo byanze bahora ku mitendeko ngufite ngo washatse abagabo ngo washatse ingeshatu warya n'ubu ndacyakomeza gushaka kuko nta pingo nambaye ubwo rero iyo byabayeho tugomba kujya tubyakira ariko ntago twakabaye dushishikariza abantu kwicana kubera ko nibyatubayeho mu Rwanda ntawe akabaye yicundi wakabaye ugirana ikibazo n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe wabona bidashoboka kugacaho yego ukajya gushaka ubuzima nawe agashaka ubundi hari gihe rega wasanga umuntu aba yaragiye no kubana nawe atari wowe Imana yamaye ngo nzagushye yarambwiye ati nta mpano nini atari ko Chantal ubu butumwa uzaba umunkigishyirize umuhereze ubwo n'ubutumwa bwawe najya nkwibutse ne ayiwe urantunguye imbere ya kamera kabisa njewe nahoze nkubwira ukuntu nari maranye igicuri iminsi ibiri yakuzi ko ari no kubibwira none aha ni ukuri pe na kameramani wacu yabyumvaga navuze ati nje mfite igicuro maranye iminsi ibiri Gasaro TV Konzi ba Gasaro TV turabasuhuje aho muri mwese mugire igicamunsi cyiza
abari ku mugoroba ubwo mu bihugu bitandukanye mugira umugoroba mwiza mwese turabashuhuje tubifurije amahoro y'Imana amen amen tubifurije amahoro y'Imana urakoze cyane gukora introduction Imana iguhe umugisha Chantal tuguhaye ikazi yego ewa nimbeho ni yose ikiganiro cyo kuva saa sita kugeza saa kumi biteye ubwoba niko navuga iyi mvura ni danger ko nubundi akazi ni akazi nyine twagiriwe n'umugisha wo kuba twabonye imvura nayo ni umugisha tuba twagiriwe nakabeho kakwishe ndabona wifubitse wana bara ntago ari imbeho gusa asanga no mutima harimo n'indi imbeho yego ni isanzwe irahari ako umuntu afite n'ibintu byinshi bituma ukonje umutima arimo imbeho nawe rega naho hajya hazamo imbeho yego se nukuri buriye ufite ikibazo So iyo ndebye burabona mba nezerewe koko sando. Ndabona atari cyane ko narone ndabona ntacyo ubaye. Uko biri ndashima Imana ntacyo nyishinza. Nibyo itarakora mba numva biri mu nzira izabikorera igihe mu bushake bwayo. Amen. Ngo rumeze gute Chantal? Ndaho ndashima Imana. Urakomeye cyane. Amakuru y'iminsi haraciye iminsi myinshi cyane tutaganira tutabonana gusa twavuganaga nicyo nshima Imana tuzi amakuru ya burumwe tubwire rero amakuru ya Rwamagana. Rwamagana turaho tumeze neza twagiriwe umugisha imvura iremeragwa urumva ko ari kugwa imvura y'umugisha yego ndabashuje abantu bose bari Rwamagana mbonereho mbasuhuza abantu baba ahantu bita mu murenge wa Mwurire ndabasuhuje yego kuki suje abantu muri umurenge niho utuye oya ntago ariho ntuye niho mvuka hajya aba abantu bavuga ariko kuki usuhuza abantu mu bitaro gusa ugasuhuza abantu wo ku rusengero iwanyu ngo natwe ntutuvuge ubwo ndabasuhuje n'abari mu mafamu bose ndabasuhuje baragiye inka muri aka kavura ni hatari hari abakuragiriye baragiriye abavandimwe cyangwa abaturanyi kandi burya rega umuturanyi afite inka ntago waraza umwana ubusa yego sibyo wenda ko ibintu bigenda bicika ariko nta ntibikabe ntago warwaza bwaki n'ukuri pe kimwe nuko watetse umuturanyi ukamenya ko umwana buraye uri umubyeyi nyine cyangwa se niba atari umubyeyi ufite ubumuntu reka nkoresha iryo jambo wakagaburiye umwana w'umuturanyi wawe cyane ubundi mbere byagendaga eh wandi rega umwana w'umuturanyi naba ari umwana wawe burya yego ndakubona rero mu kanya gatoya wamamagaye nge nago nagize amahirwe yo kuba najya ku rukiko watenye imvura nicyo nabashije kubona tubwira amakuru rero byagenze bite najya kwangura umwana mubi ariko ntago ari umwana mubi ariko urabona byagenze neza ukurikije uko ndeba oya byagenze uko ibyari byo byose uko wagiye yowe uziko biri bugende siko byakugendekeye icya mbere cyo nshimye Imana ko ndi muzimana navuyeyo muri iyi mvura n'utumoto muri iyi mihanda uko biba bimeze urabyumva ntibiba byoroshye mvuyeyo amahoro ariko nagezeyo ndakera mera nka twana tujya turaya tuzenguruka ku bipangu by'abakire ibyo nayo nizeye ntago ari byo nabonye yego nahise ko ngiye mu rubanza rwa hanyuma shanta nyiraho ngaho urubanza n'ubundi ku rukiko mwahageze ku isaha ya saa mbiri yego ko saa mbiri ngiye saa moya nari nibaza none ubwo hagurutse ryari Rwamagana ujya mu rukiko ku rukiko ngiye nahagurutse n'imodoka ya saa kumi n'imwe ariko shasa urukundo uri gukunda Prince Kid kuko ariko nawe wamukunda nawe wamukunda reguriya ni musaza wacu ni umuvandimwe wacu bamwe niba ari umunabe abandi ni bakuru be yego ni umuvandimwe rero buriya ukunda umuntu uzisiga n'amarangi ariko yego ndamukunda rero nakisiga n'amarangi niyo mpamvu nagombaga kubyukirayo ni icyo kintu uramutse cyatumye wumva ko ugomba kujyayo numvaga nisi n'ubundi n'ubushize yego wagiyeyo ariko isaha yari igoranye cyane ntabwo niyumvishaga yuko ugomba kuburiyo uyu munsi rero numvaga hari ibintu biri buhinduke byinshi numvaga hari ibintu byinshi ngiye nizeye cyane ko numvaga hari ibintu bari bushingireho noneho hakaza kugira ibintu biba byahinduka ariko ntago ayo mahirwe yabayeho ntumbaze ngiye noneho numvaga nanibeshya ko ashobora kuza kuburanira mu ruhame we ariko bari babivuze ko ari mu muhezo ubwo nyine ngiye numvaga ko bishobora guhinduka ntumbaze iyo myumvire aho nyikura ugezeyo ngezeyo umva nicaye ndatuza nk'umuntu ugiye mu materaniro reka hazashira akanya rero tubona haje umuntu w'umukobwa niba ari umukobwa niba ari umudamu sinzi aratubwira ati ntabwo urubanza rukibaye barusubitse ariko ntitwari bwemere nk'abantu bari bahari nk'abafana be cyangwa abakunzi be cyangwa abavandimwe be
tujya ku rutonde rwabigenewe ruba ruriho abantu bari buburane abari busomerwe tujyaho tugiye nto ntitwamubonaho dusoma abandi we ntitwamubona baratubwira ngo we ngo barusubitse ngo abacamanza ngo bagiye mu mahugurwa yego ngaye ngo kuko munsi wagenze w'urukiko nari mpagazeho hanyuma wahise wiyumva gute ndakubaza nkawe kuko abandi bari bariyo ntago mfite amahirwe yo kuba navugana nabo ariko icyo nzi cyo nuko benshi bababaye nkawe wiyumvishe gute rero wabitsi yarubika uremera uratega ku isaha ya saa moya uburi ku rukiko ariko biza kurangira numvaga nagatike ni ntakabona kuko biba bigoye ndi busabe na karifti nk'umuntu wateze byarangiza ntibicemo warufite n'ikindi kizere cyuko uyu munsi hari uko biri buhinduke nahise numva mbabaye nyine numva ngisa agahinda nibwo naguha magaye ndavuga ari kuyuwe ko atana hageze nibura nge nari mbizi ko ari mu muhezo ariko nibura rega niyo ari mu muhezo upfa no kubona bamuzanye ugapfa gushungerera hariye yo ariko nabyo ntibyakunze nyene yego hanyuma Shanta navuga uri kuvuga ngo hari byinshi nari niteze kuri uyu munsi ku itariki ya 15 biri buze guhinduka Prince Kid n'ubundi agaruka mu rukiko ubushize navuga ko bari rwari rwapfundikiwe imyanzuro y'urubanza ntago yari yatanzwe ngo tumenye se Prince Kid arakatirwa cyane ko ubushinjacyaha bwamusabiraga imyaka 16 we wumvaga n'iki kiri kuri uyu munsi nge numvaga ko kubera ko byanga bikunze bavuze ko hari abatangabuhamya bashya yego icyo kintu numvaga gishobora guca gutuma ngira icyizere sibye ko rero arubanza mba mbona ari n'urucabana ubanza na wazagera akaza ku kukise akaza kumbabazi za perezida kuko hari ibintu rebo kabona biragucanze nukuri kose numvaga rero babatanga buhamya bahari wenda hari icyo biri butange numvaga kandi na za nyandiko hari inyandiko nigeze kumvaho numvaga wenda ko uyu munsi ziri bushobore ko bazahawa agaciro za bamisi za ziri aba muheto hari ari ba Elsa ba Lilian ziri nyandiko numvaga ko uyu munsi zishobora kuza guhabwa agaciro wenda zikaba hari aho zamuvana hari naho zamugeze ubwo rero kuba bitabaye cyokora numvishe bavuze ko hari undi munsi nyine ubwo nabwo tuzazinduka kuwa kane kuwa kane ntago byoroshye hanyuma Shantange hari ndakomeza nkubaza ibibazo nta kibazo rwose uyu munsi none urumva hari abatangabuhamya bashyashya ndetse aribo umucamanza yego yasabye ko bazaza noneho bakatanga ubuhamya bwabo nawe akumva noneho ibyo baba n'abakobwa bari kuvuga cyangwa se bari gushinja uriya musore Prince Kid yego kubera icyo arufite icyizere se niwe navugaga ati bashobora no kuza koko bakabimushinja ugasanga biragoranye kuba yabyikuramo erega njewe nka Chantal kuba babimushinze aramutse babimushinze yarabikoze akabihanirwa ntacyo byaba bitwaye ikibazo ni ukuba yakomeza kuba muri aka karengane uyu munsi byasubitswe ejo byasubiwemo niko iminsi igenda kandi wenda ugasanga yabanarengana ariko kuba habonekaho bo batanga buhamya bashyashya numva ko wenda wasanga umucamanza hari ukuntu mbere atigeze abyumva neza ubu akaba yumva akeneye kongera gushishoza kuko biri mu bushake bwe kandi arabyemerewe yego hago byoroshye hanyuma Shanta nkubaza n'iki kibazo nanone narwa ka gripe munaza kwihangana n'ubundi twumvishe ko mu nzego zibanze cyangwa se kuri RIB ni mu byo twumvishije ko hari ubuhamya bamwe batanze hanyuma bagera mu rukiko nanone bugasa naho budahuye kiriya kintu cyo cyumvishe gute kiriya kintu rega niyo mpamvu nakubwiye ngo runo rubanza ni urucabana hazabaho kuba hatabara Imana cyangwa n'abayobozi bagashishoza perezida w'urukiko agakora ikintu cyo gushishoza ntago nibaza ukuntu umuntu atanga amakuru hamwe ahandi yagera yakayabusanya ni iki kwereka ko umuntu ntakuru aba afite kubera ko ubundi iyo ufite ukuru uhagarara ku ijambo niko ngiye nka Chantal mba mbyumva ntago nshobora kuba nicaye aha mu kandi kanya ngo niyo muri ntebe nibagirwa icyo navuganye nawe nuko mba nta kuri mbifitemo ariko iyo ufite ukuri kwawe uhagarara ku ijambo icyo wavuze ahantu hari akaba ari cyo uvuga yego rero ntago abo ngabo ngiye numva twemeranya nkanjye nka Chantal ntago nemeranya n'uba yaratanze amakuru hariya yagera hariya akanyuranya ese ubundi mbere ya hose habujijwe n'iki kuba baza gutanga amakuru uyu munsi babisubirishijemo akaba aribwo haboneka abo batangabuhamya bari hanze y'igihugu cyangwa ntago bari bigeze bamenyeshwa ni ibintu nyine bigomba kuba ntago byoroshye no kuza ubutabera buzakora ubushishozi bwabo yego
Hanyuma Chantal ndahita nibaza kino kibazo. Navuga yuko nubundi uyu munsi Prince Kid nibwo bwa mbere cyose n'inshuro ya mbere nubundi yaragiye kuba yahurira nabo batanga buhamya noneho mu rukiko. Kira kintu gisobanuye iki kuri wowe? Kira kintu rero nico kwitonderwa. Batangiye batifuza ko babatanga buhamya abamenya. Uyu munsi bakeneye ko bahahurira. Ariko na majwi noneho na majwi bahaye code ubundi sa majwi byo bivuga yuko umuntu sanswe uzi ubu ngubu koko gasa abantu badukurikirana batuzi ugira ngo buramutse uhinduye agasaro ukavugira handi kwindicana uzi ko abantu bayoberwa ko ari wowe ntago bakuyoberwa oya abenshi bamenya ya benshi bakumenya nubundi kuba bazakoresha ari amajwi ntago bivuze ko Prince Kid atazamenya bariba ibyo nta numva nta kirenze kiri bino ubwo nyene niko ubugenza cyaha cyangwa ushinza cyaha bwa biteganyije bugomba kubigenza hari impamvu buriye barimo kubikora ariko ni byiza kuko narare kurundi ruhande Prince Kid azabasha kumva ngo uno mu minsi aranshinja ibi uyaranshinja ibi uyaranshinja ibi urumva rero ikintu kiriho niba azaba mushinja ibyo bintu urumva urumva yuko nawe hari uburyo ki azabasha kwiregura Erego mundi reka nkubwire gasa nuko wenda tudafite uburyo natwe batwumvamo ariko ngo natwe bazatureke nubundi n'uyu munsi ngenda cyabisaba ndetse n'abandi bagenzi banje ngo bazarekeregana natwe abanyarwanda dukurikirana rero ya rubanza twumve sibyo hari abantu ntihapfa abandi bari abakobwa nakubwiye ko batangiranye bagirana ibibazo nk'abakeba kandi nta gihe abakeba hatazamo akantu ka beef Yego buri mukobwa hariya n'umuntu afite uburenganzira bw'uko abyumva cyangwa icyo yakorewe afite uburenganzira bwo gutanga amakuru ariko sinzi n'impamvu twebwerega abanyarwanda muri rusange batajya batwemerera cyokora buriya n'uburenganzira bw'umucamanza ariko natwe bakaba batwemerera abanyarwanda ariko impamvu bagiye bayisobanura cyane sinzi impamvu tujya tuyirengagiza Chantal bavuze ko ari impamvu mboneza bupfura zabari abantu b'abakobwa ejo zashaka ntabwo bizaba byiza ko aho iyo havuze umutwe urangira ni serere uriya muhungu we ntaga ari umwana w'umunyarwanda yego none se we ntaga azashaka wese ntabana bazamukomokaho bazamubaza ngo papa ibi ni ibiki wakoraga kubera iki se ese bundi si twumvishe ko hariho uburinganire niba ari uburinganire nawe rero nibazumve icyifuzo cye ndetse natwe abanyarwanda uko twatubyifuza Icyo cyikigezeho rwose untera umutwe nawe n'umwana w'umunyarwanda nawe izo nshinga bavuga ziramureba kuko nawe je azakenera kugira umuryango kuba yaba ari hariya mu bihano yaba yarabikoze yaba atarabikoze naba yarabikoze azabihanirwe naba atarabikoze azarenganurwa ariko nawe buriya burenganzira buramureba hanyuma Chantal nabonye comment navuga hafi ya zose zifuza ko Prince Kid yataha ndetse abantu benshi kugeza kuri uyu munsi batangiye benshi ubona bavuga bajye bahanwa nicyo gikwiye gutya no gutya ukabona ko abari kumucira urubanza none aba bantu uyu munsi urabona ko bagarutse bifuza ko uyu musore ataha oya reka tubwizanye kuri ngiye Chantal mfite kwanjye kwagiye nyine nteye niba Prince Kid kiriya cyaha kimuhama kizamuhama bamuhane cyangwa bamuhimbabazi nikitamuhama nabwo azataha azayongera asubire mu buzima busanzwe ajye mu gihugu cyamubyaye akorera igihugu ariko ntago navuga ngiye guca iteka ngo mvuge ngo Prince Kid ni umwereho yada ntago ngende umucamanza waburanye ruri ya rubanza nibare ko ubutabera bukora inshingano zabwo natwe nk'abanyarwanda tuzanezerwa nuko twasanga nta mahano yabaye kuri bari umuntu bacu cyangwa kuri bakuru bacu nge nuko mbyumva nka Chantal yego hanyuma ukaba babazwa n'iki kuri uyu munsi rero kwavuye mu rukiko kubwira Sandri ntashye nishimye ntashye mbabaje Sandri reka nkubwire ubu reka ntanga urugero ko kantu gato ko badukurikiye nubu ufite umurwayi ukamujyana kwa muganga muganga akabura indwara akakubwira ngo ejo uzagaruke ejo uzagaruke utari wamenya ko arwaye cyangwa atarwaye ntago wababara ikibabaje ni hariya hantu ari ntago tuzi niba ibyaha byaramuhamye ngo abihanirwe cyangwa bibabarirwe ntago tuzi niba ari umwere ngo atashye ariko nabo bashyire mu nyirabwenge cyangwa baca inkoni zamba urubanza rwose simbategetse ngo barwihutishe ariko babikorere mu bushishozi bwabyo ibintu bive mu nzira sibyo yego none se ubutuvuge ko abo ngabo twabonye bari bamanitse bo ntago bari buburanira baraburana none sawa rero Jejeje aho
aba baburanisha bo nta mahugurwa bagira cyangwa bo ntiyabarebaga ibintu nibive mu nzira niba yarakoze icyaha abacamanza bagashishoza bagasanga afite icyaha ahanwe cyangwa ababarirwe nabo mwere atahaza asubire mu gihugu cyamubyaye akorera igihugu nawe agerageza ashake n'umuryango tutazakomeza kumva ibyo bintu akorera barumu nako dukeka ko akorera barumu nabacu cyangwa bakuru bacu yego nicyo cyifuzo cya Chantal je ntandukanye na babandi bose hanyuma Chantal tugende rero navuga noneho ku munsi wejo inkuru nibwo yabaye kimomo ku mudepite yewe amukanya ndi kubona rwanditse ati cyamamare nuko kibikemuye naho ze nsoma aka kantu ndetse ku ruhande rumwe ni byiza ko abantu twigira ku makosa yacu ariko nta nudakosa niko navuga none ikindi cyansekeje nuko umuntu ahita afata icyemezo ati neza neza inzoga ndazisezeye mvuye ku nzoga banze nsomera ku kantu yego ko mana yanjye ntabwo nzongera kunywa inzoga ukundi n'umudamu yari yarabimbwiye birananira ariko nyuma y'ibyo Perezida Kagame yavuze ndaretse mu myaka yose nsigaje yanditse ngo ndaretse ndaziretse mu myaka yose nsigaje ndaziretse n'abandi bose nzajya mbashishikariza kuzireka kuko nta cyiza cyazo aha ariko uyu muntu nawe ni mubi azisige ngo icyamamare nuko kibikemuye ariko yabikemuye neza yabaga abantu bigiraga mu makosa twigiraga nako nange nishimye twigiraga twe mu makosa yacu ako sandiri mbanze nkubaze mbaze ahubwo hari ukuntu twebwe nyine nk'abanyarwanda cyangwa n'abandi bose bumva ikinyarwanda ababera isomo ubundi ubwo urimo urumva ingaruka zirimo abiretse se kubera ko amaze guhagarika umugati w'abana ariko ubundi ubwo izina depite uraryumva cyangwa ndaryumva uziko nta utaburi depite ngo umwana yabamwirukane ku ishuri ntago waburara n'umwana wawe ntiyaburara sibyo ndetse sinzi uburyo bivuga ni wanakodesha uri depite nta n'uwagusohora no mu nzu ubuze uyu munsi twishimiye ngaraziretse kare kose se kucyo atumviye madamu nshuhuje abagabo batumvira imiryango abadamu cyangwa n'abagore batumvira abagabo urumva n'umugore yagiye kubimubwira kuko yabonaga ko ari ikibazo burya umugore ujya gufata icyemezo cyo kubwira umugabo ngo reka inzoga hari ukuntu aba abibona nanone none kucyo ataziretse mbere se bitara umudamu akimubwira ubusa ziretse ngo bimare iki simuzi muzi nk'umuyobozi hariya ariko ahubwo iyo yabaga hari nk'ahantu runaka we yishize niba batahamushyira akabanza agashyira ubwenge ku gihe ubwo urumva nta cuma ateye umuryango ariko ibaza aka kanya uricaye nge Chantal ndicaye ndi madamu depite umugabo wanjye yegujwe n'icupa ariko mujye mureka tunasaba Imana iduhe ubwenge bwo kwikontorora icupa ushobora kugenda ukagera mu rugo rwawe ukanywa ikirahure kimwe ukanywa ibirahure bibiri cyangwa ukanywa n'izo ushaka ukazinywera no mu rugo si ngombwa reka kunywa inzoga ngo urengere si ngombwa kuzinywa ugasinda ese ko yari afite n'ubushobozi kuki atayinywe ngo ashaka umushoferi cyakora icyo nkundira leta y'u Rwanda rwose pe ubuyobozi bwubahwe ntabyo kubura icyo uri cyo wamugani wa muzehe ntabyo kujya wumva ko hari umwanya runaka urimo uri bukora ikintu ntumenyekane cyangwa ngo ntuhanwe komeje uwo muryango naho we wishe ntaririrwa ahubwo twese tumwegereho tuyishe ntaririrwa none se wowe urumva wamukorera iki depite wegujwe n'inzoga inzoga atananirwa kwigurira wasinze yarasinze se kuko yazivumbaga buri umuvumbyi ngo niwe uzinywa akavuga atereka nzinze ngo warampimye igipimo cyenda guturika oya umva umuyobozi wacu n'umunyaka kariya kantu karansekeje ngo hakubisemo igipimo cyenda guturika ngo cyenda guturika ko karansekeje sibyo nese ubwo urumva ko kwa muntu ubundi ubwo azayobora abanyarwanda gute nicyo azageza ku banyarwanda niyo nzoga ahubwo Imana ishimwe ibyo yakoze niyo yamukoresheje nubwo n'undi Imana ariyo idukoresha ariko si ubwo umuntu unywa ntiyikontorore urambwira ko yajyaga yicara mu nteko ubundi yarayarinyweye inteko akayigezaho iki ahubwo wa mugana ubuyobozi buriya muzehe abikemura neza
kuko aramanuka akirebera ibibazo biri muri twebwe abaturage kuko urambwira nk'uriya muntu unywa inzoga igatuma atikontorora mu muhanda aricara se akagira ihe nama basanze mu biro bye azababuza kunywa inzoga nawe yinjiye zimunukaho uyu azababwira kuzinywa ariko banywe gake kubwinda yabananiye abazimu mana yanje uwo muryango niwe ubugize ibibazo bavuga ko abastari ba mama rubwo no ari amamaye nka depute nyine ubwo niwe cyamamare tugize muri uyu mwaka hanyuma shanta uravuze ngo abastari wa mugani ku munsi w'ejo nibwo nahoze nganira na madame Asia yekamureshira ijambo ko ni umudamu mana iba yahinduye severe ya hanyuma Asia mu gahinda kenshi cyane ababaye cyane aho hari inkuru yamuvuzweho ko yamaze gutandukana n'umugabo w'inyuma y'ukwezi ari USA ariko umva Asia aravuze ati ndababaye pe ndababaye aho twakorana gubona ko amarira mu masaje n'agasiya yakababaye ariko nawe ubona yuko nyine asi ntukababarehoshe n'ese yagiye amenya kano umustari n'ese umustari niwe wakuvugwa yampaye nka Yesu kuko nabonye ibusa ikintu cyamubabaje nuko hari abavuze ngo nubundi nawe ntirwari kumara kabiri ngo nawe ngaraje abe ngo nka biju ngo biki byose ugasanga wagiye abantu baravuka ikintu nshaka kukwibutsa ko uyu munwa wacu mu bintu ushinzwe kandi ukora neza nuko uvuga igihe ikintu bakuvuga atari ukuri rero cyangwa kuvuga w'ibyo avuga bimwinjiriza wowe re kuvuga avuge asi ukuri ko arakuzi arabizi ko yicaye mu rugo rwe yiba barahubwo birambabaje ngiye wahubwo kuba si yabaki muvuga akababara iyi mihanda baratuvuga ati navuye mu Rwanda nzi yuko rwose ati ibintu mwibyo mbiseze ahubwo nibwo tugiye kumuvuga bananyitegereza bitekerezeho tuzamuvuga kubera ko byamaze no kuturengaho tugomba no kumugirira n'ishya ariko yagiye muri Amerika tugasigara muri za gatoto hano hako kucyatagiri yerekwa niba ari umusilamu nta yerekwa agira nta natekereza tugomba kumugirira ishari yagiye muri Amerika dusigaye kuri iyi mihanda yo mu Rwanda icyo ni kimwe ndetse abonye umugabo hari abo byanze bahora ku mitendeko rero kuba umuntu yakora inkuru niba inkuru imwunjiriza ikamutunga namureka ikomeze yari kwa mugani wese ko nawe yima makuru aho kuvuga ibihuha nkazavuga ngo Chantal yatandukanye n'umugabo kandi na makuru mfite nakwegereye akubwira ko ndi kumva ya makuru yaba ari yo erega hari abantu bafite impano zo kudusebya kandi bibanezeze none urumva wo tababara se wababara ariko ukabareka wababara aribwo kibigeramo aribwo kigera muri iyi mihanda aribwo kigera muri iyo sinema ariko nka Asia bazavuga bakamuvugana nande ibyo ibiha gaciro nite ku muryango we areba aho Imana yamukuye areba aho imugejeje harakantu uvuzemo kishari muri make uravuze ngo hari benshi bamufitiye ishyari arerere turarifite nyine nawe si nje iyo mvuga rega mvugira muri rusange nje sindi igitsina gore mvugira muri rusange kwese waba umufitiye ishyari ry'ikiwe ko nje nka Chantal ubutu kuri urwo rwawe warwubatse nje tuvugane nka Chantal yego yego ntago mvuze ngo mufitiye ishyari ariko reka mvugire bagenzi banje hari bamwe na bamwe rega byanze tuba dufite ishyari nje nkunda kuvuga nanjye nishyiramo kuko ndi ikiremwa muntu rero niba umuntu agufitiye ishyari nta munsi aza kuvuga ikiza kuko we ntahora anezezwa no kwateye imbere ahora anezerwa no kubona waguye hanyuma kubera icyo abantu benshi bumva ko ibyamamare kubaka bigoye ugasanga ngo kubera yuko runaka yasenye n'uyu yagomba gusenya ukagira ngo baravukane nibagerageze bahindura imyumvire ikintu cya mbere bagomba guhinduraho imyumvire abana bavuka ari impanga ariko ntibagire imico imwe cyane ntibase 99% buri umwaka agira ibyo akora undi akagira ibyo akora umwaka aba umukire undi akaba umukene kuko imyumvire yabo ntagabire imwe natwe rero uko twubaka ingo ntago tuzubaka kimwe ibyamamare byinshi birubaka kereka utazi icyamujyanye cyangwa ufite karanda y'iwabimubuza kubaka ariko kubaka ko nihame na si azubaka niba azi ikimujyanye azi kuriya mugabo amukunda kandi azi icyamuvanye mu Rwanda agomba kubaka rero kuko hari benshi bubatse benshi kandi hari na benshi bazubaka kandi ntitunavuze ko hatari benshi bazasenya uzagenda n'undi adafite urukundo atazi n'ikimujyanye azasenya uzagenda afite urukundo azi ko agiye kubaka umuryango azubaka yego nuko mbyumva nka Chantal ha kuba icyamamare biragoye ndakanyagwa ntabwo biba byoroshye ni ibintu navuga byo kwitondera tu rega kwamamara biratandukanye nubwo byose byitwa kwamamara ariko hari ukora ibyiza akamenyekana hari n'ukora ibibaka akamenyekana
Yego. Kandi byose bikitwa kwamamara. Yego. Ntabwo byoroshye. Hanyuma Shanta twikomereze gusa nyine wa mugani iyo uri cyamamara ugomba kuvugwa byo. Ntabwo byabura. Turi mu isi y'abantu waruzazana inkuru kugira ngo abe yakumva ibyo navuga haruza yizana yihimbye kubera wa mugani icyo ashaka kuri wowe. Mbese navuga ngo muri isi no kwihangana. Iyo twamaze kugera imbere y'aya makamera abantu bavuga ko batuzi. Benshi cyane. Nawe nabonye hari wawe ndarya mu comment yavuze ngo nguke. Subwo ndabyibuka ko bavuga byinshi. Ngufita ngo washatse abagabo ngo washatse ngeshatu warya. Eh n'ubu ndacyakomeza gushaka kuko nta pingo nambaye. Ubwo wabivuze muri abo nga muri ze comment buri yarimo muri abo bagabo batatu. Wese y'indevye manda ku myaka yange nava mbashatse. Ariko umuntu araza kuko afite umwuka w'ishyari. Yego. Atana kuzi cyangwa yarakubonyeho rimwe. Cyangwa atanejejwe nuko araharimo kukubona. Akaza agahita yandika inkuru. Wabonye ko mbasubiza ndagushimira cyangwa ko bwa nti ntago nzi. Iyo unzi ntago ubuvuze iyo nkuru. Yego. Naho ubundi nta munsi batazavuga ko nashatse. No muri iminsi bavugaga ko mfite ubukwe. Sure. Aha. Cyane. Ayo makuru ko nayo. Naho iyo nta darapo wakozeho nta rusengero nta nta. Umuntu arazinduka ati nange mfite ubukwe ati nanda ati narunaka. Kayo makuru nayo mfite. None se gukora inkuru bisaba iki? Ntago izo barazi kugezaho. Shanayo mfite rwose amakuru kugiye gukora ubukwe. Yego. Kutaradutumira. Ni kwa kwamamara nyine wumva umuntu azinduka gakora inkuru ubuse njye ni inkuru ubukwe nzagutumira nzagutumira rwose kuko ugomba kuba hafi aho ngaho rwose uzaba umwe mu bantu ba mbere bazabwitabira Shantari sha ariko ni byiza vraiment nzi yuko nubukora tuzabimenya rwose turagutwerere tuzabimenya kandi rega hari umuntu wavuze ijambo numva ndarikunze yego ntago ikihutirwa ari ugutegura ubukwe ikihutirwa ni ugutegura urugo yego icyo nicyo cy'ingenzi nuko tutajya tubimenya wa mugani ugasanga umuntu atumije inama z'ubukwe ugasanga umuntu mbega ubona arihutira ubukwe cyane ariko atarabanje gutekereza ikimujyanye ngo atekereze umuryango agiye gukora iyo twajyaga tubanza kubaka umuryango twamara gutekereza uko tugiye kubaka umuryango then nkagutumira agasaro tukicara tukajya n'inama y'ubukwe hanyuma mu minsi yashize rero nabwo umugabo ageze gutya nawe yica umugore we ndetse ibintu navuga byarenze abantu birenga n'umubyeyi we birenga umudamu w'imanga ye mbese abantu benshi n'abatamuzi byarabarenze Shanta kira kintu wagifashe gute wowe njyewe nagifashe nk'ikintu cy'ubunyamaswa kubera ko ntago waba ufite ubumuntu ngo wice mugenzi wawe ariko nta nubwo twabitindaho cyane ntago nzi bibiliya cyane ariko tuzi ko Gahini na Beri bicanye ari abavandimwe yego iriya ni yakarande rero bikidukurikirana yabatubanjirije ubwo rero iyo byabayeho tugomba kujya tubyakira ariko ntago twakabaye dushishikariza abantu kwicana kubera ko nibyatubayeho mu Rwanda ntawo akabaye yicundi wakabaye ugirana ikibazo n'umugabo wawe cyangwa n'umugore wawe wabona bidashoboka kugacaho yego ukajya gushaka ubuzima nawe agashaka ubundi hari gihe rega wasanga umuntu aba yaragiye no kubana nawe atari wowe kubera ibitwihaye byo guhurira mu mihanda twamara guhurira mu mihanda nkabona hari akantu nagukuraho tukerekeza ka kantu kashira tugatangira kuryana nkabona nta wundi mwanzuro rero ibi bikumwe twirukanyira ukavuga uti wamurangiza ugasanga aramwishe ariko nta mpamvu nimwe nk'iyo yakabayeho wakabaye wumva udahuje na mugenzi wawe mutabasha kuba muri abarokore ngo musenge mugire impinduka mushyiraho niyo mpamvu Leta y'u Rwanda yashyizeho amategeko mukiyambaza amategeko umwe agacaho n'undi agacaho ariko tunenga abagabo bari kuri urwo rwego tunenga n'abagore bari kuri urwo rwego kuko turavuga ku mpande zose ari umugore yica umugabo ari umugabo yica umugore ariko abantu bagifite satani yo kwicana ni ukuri Imana idufashe iyo satani igende shabiteye ubwoba yego kumva umuntu atinyuka kwica undi barabanye mu buriri barasangiye baravanze amaraso ari kubyongereho baravanze amaraso ariko wakumva ko afite ikintu cyo kumwica ni ya satani kandi birangira numva ngo umuntu wanamenye amaraso bambabarire cyane ntibazantera amabuye nk'uko njya mbivuga ariko ngo umuntu wamenye amaraso buriya rwose dayimoni yo kumena amaraso n'ubundi bikimuri inyuma
haba hasaba umwuka w'Imana uhora umukorera deliverance naho wundi n'abantu usanga umuntu baramufunguye ati isahani yanjye aho nayisize n'uburiri ndahaze tayara atitaye ku myaka 10 yamaze ariko muri abo ngabo ntago ari bo Leta y'u Rwanda ishaka kuko Leta y'u Rwanda yagiye igerageza kutwigisha ubumwe mu banyarwanda ubumwe n'ubwiyunge urukundo muri twe tukababarirana urumva rero abantu bacica abandi nuko ibyo birirwa batwigisha Leta yacu ntago babyumva nibicare ku gatebe baca kabugi bumve bumve inama tugirwa hanyuma ari umusore babanaga twaganiriye icyo kintu nakivuze itunyibutsa ijambo yatubwiye ngo naho yavuye n'umundi nabo ngo yigize kwabwira ngo buretse rimwe nzabatwika ubundi rega hari ikintu tutajya tumenya Sandrine niba umuntu aje akakubwira ati we Sandrine nzakwica bishoboka bikihuta ishingane mu buyobozi bukwegereza cyangwa wihungire cyangwa mo kimwe ukurema kawe karenge wakuzana imwe byacu by'abagore ngabana banjenga iyi nzungu iyi modoka hoya kizamagara kuko sandi imona kubenga zakwicara kwica niya kubwenga nzagukiza haragukiza kandi koko ngo yajyaga nawe mubwira ubwo se niba yahoraga bimubwira nyine nuko atigeze ashyira mu nyirabwenge cyangwa yabaye ryagarejwe abarokore nibo babigitanga igare gupfa nyine ubwo yabaye uzicwa nawe ariko ntago abanyarwanda twakabaye tukicana Sandri nitureke kwicana tunabireke niba umugabo akunaniye caho niba munaniwe kumvikana niba umugore akunaniye itanga amahoro murekane neza umwajya aca hasuhuza undi undasuhuza undi nk'abantu babanye niba ibikoko biticana bibana muri parike twebwe twahawe umuntu tugahabwa umwuka twahumetswemo n'Imana tukicana wambwira se ko Satani atatugeze kure ni iminsi ya nyuma niko navuga ni iminsi y'imperuka erega imperuka bavuga ntago simbizi uko bizagenda ariko imperuka ya mbere n'ibikorwa dukora dukorera abagenzi bacu ntago umuntu yakabaye rero amena amaraso ya mugenzi we ubundi abanyarwanda byo kwitonderwa ku mateka dufite ibyatubayeho nta muntu wakabaye abasha kugira ubushobozi bwo kwica mugenzi we yego twihanganisha uwo muryango wabuze uwabo bihangane Imana ibakomeze kandi uriya wagiye nawe Imana ikomeze kumutuza heza natwe dufite imijinya tuyigabanye tugira uko tuyikontorora two kwica abagenzi bacu sha reka tugane ku musozo Shanta hanyuma Shanta hari umuntu wambwiye ati Shanta ari nkundi ibitekerezo bye pe nta kintu mfite ntago ndi umuntu kusetse nsetse ko yavuze ngo nta kintu afite kandi agifite nubwo ntamuzi cyonyine iyo umuntu akubwiye ngo aragukunda aba afite kuko icya mbere ni umutima w'umuntu yego ntazongere kwanga ngo ntacyo afite rero donc yashaka kuvuga ati nta byinshi mfite Chantal nkundi ibitekerezo bye ati bwa mbere nakunze ibitekerezo bye kuri Mutabazi ati naga arya indimi yego ibitekerezo bye ati ari umuntu uguye ibitekerezo ukabona ko ari gusa n'ubura uruhanda ahengamiraho ugasanga rimwe arakurura ubundi ukabona mbese yabuze position ati nyine iyo umubajije ikiganiro cyawe nawe agusubiza ibyo nyine umubajije uruhanda ariho nyine akarwerekana ntagazi kuba ikirumira habiri uti rero nakunze ibitekerezo bye mbona n'umudamu uvuga ukuri ku murimo ataciye ku ruhande atari y'iminwa atari y'indimi mbere byose gira ikintu ubwira uwo muntu ati yahuye na Chantal ikiganiro cyanyu ndagikunda cyane ikintu cya mbere namubwira nanjye ndamukunze ntamuzi icya kabiri Imana imuhe umugisha imwagure mu buryo bw'umwuka n'ubw'umubiri ndetse igire n'ikimuha ajya abasha guha umuntu yumva yakunze ikintu ni wowe urihangana mbivuge kuri kamera nabonye umuntu waguhaye impano uratuzengereza urapostinga uriya muntu wamwibagirwa se ntawamwibagirwa yakwiciye igini uwo rero na yakwiciye nta kintu kiza buriya nko kubona umuntu kubwira ngo ndagukunda by'ukuri nko kubona umuntu aguhaye impano ubona ko nawe ufite umugisha w'abantu bakwitaho rero musabiye umugisha uturuka ku Mana data twese musabiye ko Imana yamwagura mu buryo bwo mu mwuka n'ubwo mubiri ikindi kamuha n'ibyo yajya abasha gutanga agahawa yakunze cyangwa akanafasha muri rusange urumva rero Chantal ati njye w'umwunze ajya ngenera akantu ariko hano hari impano yamaye ngo nzagushye yarambwiye ati nta mpano nini atariko Chantal ubutumwa uzaba umunshyigishyirize
umuhereze ubwo no butumwa bwawe najya nkwibutse ne ayiwe urantunguye imbere ya kamera kabi jewe nahoze nkubwira ukuntu nari maranye igicuri iminsi ibiri yakuzi ko ari no kubibwira nonaha ni ukuri pe na kameramani wacu yabyumvaga navuze ati nge mfite igicuro maranye iminsi ibiri ni ukuri binkoze ku mutima Imana imuha umugisha mwinshi mwinshi kandi impano niwe muntu wa mbere ubaye uwa mbere muri uyu mwaka kumpa impano muri aya mezi yari Imana imuha umugisha umuhe ugere no ku muryango we amen n'abazamukomokaho bose nta sinzi ukuntu nabivuga nibigukundira zampuze na wa maso kuko ndanyuzwe ndanezerewe kandi kindi yarambwiye rwose ati Chantal nge nibitekereza ati nta kintu kinini mfite ariko byibuze uzamumera ubutumwa mubwire byibuze azagende yicare ati niyo yanwa fanta imwe ati bizaba bihagije ndanezera abantu badukurikiye nibabona nababwiye kuzangeza ku rufatanyije n'Imana nibabona nyine hari byahindutse ubwo murabe mureba Imana yishe umwako yakwicigini nuko bivuga anyicigini umva mana we nago nzi ko nabivuga ndanezerewe nago kuri kamera babibona ariko ikindi nago kandi nkunda kubwira abantu ngo nago njya ngira uburyarye nagushimiye nawe urakoze Imana iguhe umugisha amen kandi narakubwiye ngo uzangeza ku rufatanije n'Imana nifuza ko nzakubera umugisha nawe ukambera umugisha rero umugisha oya byaciyemo byamaze gucamo ngiye kuwakira amen rero ndagushimiye n'umuryango wawe ni bake cyane babasha kuba imfura bagatumika yego ibi bintu hari abantu benshi bajya babiburiramo umugisha ugasanga umuntu ibyo birimo birapfapfana yarananiwe gukiranuka kugato kugato na kanini yarananiwe gusohoza isezerano ry'ubutumwa nk'ubu yego rero nkusabiye umugisha nawe urakoze cyane Imana ikwagure iduhe igiteleviziyo kinini cyane amena hanyuma nuko rero harakonje genda wifate neza Imana umugisha kandi nubundi ibyiza byose bikomeze bikugirirweho amen ukomeze ugire n'igikundiro cyo tukwifurije Imana iguhe umugisha kandi ukomeze wakire n'izindi mpano zitandukanye nyinshi n'ibihe byinshi bigiye bitandukanye urakoze cyane ibyo nyifurije bikugirirweho abadukurikiranye babyumve bakomeze bazigwe njye impano zanjye bajye bazicisha kuri wowe kubera ko gukorera Imana uri umukozi w'Imana simbizi nago mbivugishijwe ni envelope ariko uri umukozi w'Imana ndabizi neza kuko Imana ikoresha gutandukanye icyizere cyawe rero njewe icyanjye mbega Imana zose niba zigucisheho sabay ukomeze ugire umugoroba mwiza Imana ibahe umugisha yeah. Gasaro TV